iwabo w'abagabo byari byiza kubana nawe. Ngwino twibwire nta kibazo, ntabwo bitera ikibazo. Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom. Haleluya. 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 Bana bawugisha nitwa Nganizi Patient. Ahangaha naraharerewe ndahakurira igihe kiragera namakura n'umugeni. Ndi umugabo ufite abana babiri. Nshimye Imana ko nongeye kugera. Ngiye kuva mu rugo aho ncumbitse ni muri Amerika, ariko umudamu wanjye ahangaha nari nje gusura umudamu wanjye nangaha ku rusengero iwacu. Navuye muri Amerika nsengera ku rusengero rwitwa Revival Church Kentucky Louisville. Niyo nsengana n'umugabo bita Benjamin Kwitonda, niwe pasiteri wanjye. Undi muyobozi uyoboye yitwa Mucamuzi Jonathan, yasengeraga Leoboti, ariko rero yajyaga ahangaha. Twakomeje gukora umurimo, ntabwo nageze iriya ngo ndangare, nakomeje gukora umurimo, nje kubatura raporo ko nagezeyo nkomeza umurimo, kuko hari abagerayo bagasinda abandi bakangirika, ariko njye nagezeho amasengesho yanyu arambuka. Navuze byinshi cyane. Madamu wanjye yambwiye ngo ningera ngaha kuri gakondo basuhuze nakiri ntacyo Imana ibamere umugisha kandi izakomeza kubana nawe. Reka turamwakira mu izina rya Yesu Kristo, mubona. Ndakora nk'umusirikare kuko ndi umusirikare wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Narimba kumbuye. None ndababonye. Nje navuye iriya hirya mfite inzara yo kugera hano Nyamishaba. Ngeze inaha ngira ibintu byinshi bintega, ariko igihe kirageze ngarutse aho navukiye. Natangiye umurimo ahangaha Nyamishaba mfite imyaka 7 gusengera hariya hirya. Buriya murabona ndashaje, uruhara rwaraje n'imvi zaraje. Ibyo mbishimiye Imana. Pastor, nshimye Imana ko nongeye kubabona. Nshimye Imana ko nongeye kubona mwarimu. Nshimye Imana ko nongeye kubona undi muyobozi bazanye ahangaha. Nkongera ngashima Imana kuri bari abantu babiri afasha na mushiki wanjye bicaye hariya. Nishimwe rikomeye cyane, umurimo w'Imana wakomeje kwaguka kandi ukomeza gukomera. Rero kubw'ibyo byose ndababwira mbamenera ibanga ryo kuba mu mahanga. Kuba mu mahanga ukabaho neza no gusenga, iryo ni ryo shimwe rikomeye rya mbere. Nimuva hano mugiye mu mahanga, nimugerayo nimukazanywa inzoga, nimukazasambane, muzasenge, Imana izabaha. Njyewe nasengeye ahangaha ndi mutoya cyane, ariko Imana ikajya imbwira mwana wanjye nzakugira neza, mwana wanjye uzabaho. Ariko nkabona uko kubaho bigoranye, kuko aho nabaga umubyeyi wanderaga yacaga amasiteri tukarya uko avuye mu rusesero, ariko tubaho mu buzima bubi. Nigariya muri college ndangiza turankome, Imana iramfasha biremera njya cycle supérieure na ndayisoza. Uko kw'Imana ndakubona, uko kw'Imana kwa mbere nakubonye ndi gukora igifundi. Haleluya. Ndashima Imana ko nanjye nakoze igifundi muri Horizon Construction igihe kigeze Imbaga Peter. Nanjye ntangira gukora ku mafaranga y'ukwezi. Imana irarebera avuga ibi ntabwo bikwiriye, injyana gukora mu modoka. Nakoze muri Nairo Safari nyivamo nkora muri Virunga naje Imana integeye injyanye muri Amerika. Iyo ni ishimwe rikomeye. Ntabwo ndi gushima utya kugira wenda mbiboneho, ahubwo ndi kubabwira ibitangaza by'Imana ko na hanyuma ya zero Imana igikora. Njyewe nabayeho ndafite ubushobozi bwo kuba nakwigurana bodaboda, afasha arabizi ko twaratuza muri repetition tugendesha ibirenge nta nkweto ziri mu maguru, ariko igihe kiragera Imana igenda itwambika tubaho. Nabakuriye mu maso kandi nakomeje kubana namwe, sinigeze ntezuka.
abafite abana mujye mubazana mu nzu y'Imana. Muri Amerika gusenga biratugora, buriya iki gice muri Amerika aba ari umudugudu. Abantu mubona hano muri Amerika aba ari umudugudu. Iyo tugeze iriya rero turadamarara kuko habaye amafaranga akadushora mu bibi. Ariko iyo uvuye hano uzibanga ugeraho uzi icyo gukora, asigaye Imana ikakugirira neza, wa mugisha w'Imana ukakugeraho. Haleluya, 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 haleluya. Imana yahabwe icyubahiro kandi Imana ibamere umugisha. Ndashoje, nta bindi navuga kuko mvuze ibindi byinshi nangiye kubwiriza, ariko igihe nikigera nabyo bizakorwa. Imana ibamere umugisha. Ndacyafite igihe cy'ibyumweru biri hano. Imana nibikunda nzongera ngaruke nze duterane kuko njya mbakumbura kandi ndabakunda. Imana ibamere umugisha. Murakoze.
Haleluya. Tugiye kuririmba hari imbaraga. Haleluya. Hari imbaraga z'izindi mu izina rya Yesu. Haleluya. Twese turambura Imana ibiganza. Duhereze Imana icyubahiro. Hari imbaraga z'izindi. Nawe uraza kudufasha kumva amavuta y'Imana mu nzira.